Bihe byiza kuri wowe ukunda kubana natwe ku Kwizera Yesu TV ndagarutse ni Clement bagemahe. Turabakunda cyane cyane. Impamvu tubakunda nuko tuba twateguriye ibintu byiza bitandukanye, ibiganiro bitandukanye no kubazanira abatumirwa batandukanye, ariko bose twese dushabwira ngo tuve mu bwiza tujya mu bundi mu bumenyi, kwa kundi utekereza n'ahantu hose uburi, ndetse umenye na byinshi bigenda biba ku isi dutuyeho twese muri iki gihe itangazamakuru ubona rigenda rigaragaramo imbaraga zitandukanye mu buryo umwe ku bundi. Uyu munsi twishimiye kongera kuganira na Apotre Mutabazi. Apotre Mutabazi dukunda kumuganiriza cyane kuko Imana yamuhaye impano y'ubwenge, imuha kwaguka, imuha byinshi bishingiye ku muhamagaro Imana yamushyizemo, ariko aranayumvira, akunda gutanga ibitekerezo kandi akabisangiza benshi. Niyo mpamvu dukunda kumwifashisha kugira ngo uhange Imana yamushyizemo, ubwenge Imana yamushyizemo n'umuhamagaro, ndetse no kubyemera kanabikora tumubyaza umusaruro, niko navuga, kuko akenshi anabyemera kaza akabana natwe nawe kandi kugira ngo unguke byinshi. Potre Mutabazi twamutumiriye ikiganiro kitoroshye kijyanye n'ibigaragara muri iki gihe, ni impaka no kuvuguruzanya bigenda byumvikana binagaragara hagati y'abapastoro n'abanyamakuru, ndetse n'ibintu n'abantu bitwa abahanzi, intambara y'abapastoro n'abahanzi n'abanyamakuru muri social media mu mbuga nkoranya mbaga. Ajye utubwira uko abibona, impamvu kibiriho, byakemuka bite, ese wabibona gute, abitanga uhe arabitanga ibihe bitekerezo. Apotre Mutabazi turakwakiriye mu Kwizera Yesu TV, tugwaye ikaze, muraho neza. Murakoze kunyakira ku Kwizera Yesu TV, kandi kumwizera nibwo bugingo. Ubu nibwo bugingo buhoraho ko bakumenya, bakamenya n'uwo watumye ari we Yesu Kristo. Ndanezerewe kandi icyo kiganiro, kuko ni ibintu bigaragara, ni ibintu bibangamiye abatari bakeya, ariko nanone ku rundi ruhande ni ibintu abantu bagomba kumenya uburyo bagomba kubyitwaramo, kubera ko ari abakristo babyitwaramo nabi, ari ababirimo of course bo babarangije kubyitwaramo nabi, ariko nanone ntago uzategereza yuko abantu bitwara neza kugira ngo wowe witware neza, kuko nanone byameze nka muntu kunabwo ngo wansitaje. Hari umuntu ambwiye ngo namusitaje, ndamwanga nuko ntahora hano nana zakugusha amazuru akavaho. Iyo mwene ngango yibye mu isoko ntago yiruka ari kubwira ngo mukuri ibintu mu nzira ntago hasi, mu mukinga arasimbuka, ibishuka by'imineke agasimbuka, pubera kayurira. Donc iyo uri mukuru ufite taye nini, ufite stability, stamina, ntago bakura ibishuka by'imineke kugira ngo utagwa. Rero umuntu ntakavuge ngo uzu nk'abantu ngari amajipo magufi araducumuza, oya, wowe ahubwo ubaka igihagararo cyawe ku rwego, uretse n'amajipo magufi n'uwagusanga mu cyumba indani, uretse n'uwango ngo kanaka yamvuze muri korali ndagwa, twiba tuvuga kuri YouTube bagakorera amafaranga ko tutagwa, ko tutarakarira abantu, uzi ukuntu nkunda abantu, no, n'uwa mvuze mba mukunze kuko ashobora kuba ari nako yabitekerezaga, ndabakunda, hari n'igihe ngambirira donc consciously muri conscience, hari igihe mvuga ngo ngiye kubanga bamvuze bangiriye nabi, subconsciously mu mutima urukundo rukanganza mu byukuri. Ikindi kandi nubaha umuntu ko nanjye uko ntekereza ntiwabinkoramo ngo ntabivuga, ahubwo ese nawe niba ariko yabitekerezaga wasanga turi gupfa ubusa, wasanga turi gupfa ubusa, ari kuvuga uko abitekereza nanjye kuko mbitekereza, ahubwo igisigaye nuko namwakira nawe nyakanyakira, noneho uzanabona icyo undi yavuze cyamuhindura kubera ko yabonye ari convaincre, kuko iri for convaincre plutôt que vaincre, parce que ce qui est convaincu est automatiquement vaincu, mais ce qui est convaincu n'est pas convaincu. Qui est vaincu n'est pas convaincu. Nous avons dit que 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 nous avons Apotre Mutabazi nk'inararibonye umuntu rwose marashizemo ubuhangura nabyiga warabyize warize mana guha umugisha ufite experience mu gutanga ibitekerezo byawe kuri social media kandi namaze no kuvuga ko wemera ibitekerezo by'abandi nkuko nabo bakaba bemera ibitekerezo byawe kuko ntabwo abantu uteye kimwe. Iyi ntambara ikunda kugaragara hagati y'abapastoro,
abashumba bavuga butumwa muri rusange igitatsi cyo bakamana kirimo akavyo nakajagari aho ubona abantu bagenda bajya bashaka gukubitana bagajya gukubitana kuri social media bahanganiye kuri social media ari kamere ku kiciro cy'abapastori abashumba abapastori bavuga butumwa arashaka kugira ngo avuge apotre mutabazi nabi akajya kugitagaza makuru ahantu akajya kuvuga wowe nabi akajya kukurwanya akakuvugayo nibyo nubwo byemera ariko agiye kuvugira kuri public hanyuma nawe wabyumva akanye bajya kumusubiriza kugira itangaza makuru izi ntambara ziri hagati yaba abapastori abashumba bahora bavuguruzanya bajya gukubitanira kuri za social media uyibona ute ubona ifitiwe murongo byatangiye gute kuri wowe biterwa n'iki byahabwiye murongo undagira ngo ikintu cyo kugisubiza byibuze nk'u minota nk'ine turebe ko bishobora pasta kuko era ubuhanga ufite bituma wagura ariko biduhe mu ncamake uyu mwuka ntawe ta daimoni atangiranye na Paulo. Paulo aturutse muri Arabia abarazamutse agusangiye batatu bashimwe kare inkingi harimo uwitwa Kefa na Yohana na Yakobo arangije uwo Yesu yavuze ngo uru rutare nkubatse hitorero cyangwa se magambo makeya uwo Imana yari yagize urufatiro rw'itorero ryo mu Bayuda kuko urw'itorero ryo mu Bagiriki yari Paulo gusa babimenye nyuma babiromaritse nyuma ariko urufatiro rw'itoro ry'abayuda ni Kefa yo Petero arangije ngo amucyahira imbere y'abantu bose mu yandi magambo mucyahira kuri YouTube iratwika kuko ivuga ngo namucyahira imbere y'abantu bose harimo quelque chose cyase kuki atasanze Yohana na Yakobo ngo ari batata babwira ati sibyo kuki atamubwiye ati genda ujye mwiteranira nkuko basanzwe bakwemerwa bwiterero musanzwe mumbona ni yufura abagiriki ariko buri ambikora kugira ngo bene wacu bayuda batandeba naba ariko naje gusanga ntari mukuri abyivugiye kuki yumvishe ngo yamucyaye imbere y'abantu bose icyambere hatabayeho kubaza imana byakugora kumenya nimba ari mukuri cyangwa atari mukuri tugiye muri mukuri kwa leadership ko nakunze kugaragaza ko mu itorero dufite ikibazo cya leadership crisis dufite ikibazo cy'uko abantu batiga ubuyobozi kandi bashaka kuyobora kandi ari abayobozi kandi burya ibintu byose muri isi nuko kuyobora burya n'ufite uruganda abakiriyabe ko buri muntu wese ayobora ibintu bice bibiri mu buyobozi bwe uyobora icyo bita crew and the crowd itsinda rito n'igihiriri Yesu yari afite igihiriri cy'ibihumbi icumi yahazaga imigati ariko yabaga afite cumi na babiri abo nibo twita crew Microsoft ifite team y'abakozi hemba ariko ifite na cloud cyase igihiriri cy'abitwa abakiriya bakonsoma produce za Microsoft. So ahangaha rero tubirebe gutya tuvuge ngo ashobora kuba yarabivugiye mu ruhame kugira ngo izo nyigisha abantu zaba zaracengeye mu bose azibiburi kuko ushobora kwiyufura abagiriki ubireba wese akavuga ati buri abagiriki ntago agakiza arakaba abivugira imbere y'abantu bose ko tunarebe yavuze ibiki ntago ibintu byose bivugirwa imbere y'abantu bose ntabwo yaje ngo Petero ajya mu bagore ntabwo yaje ngo avuge ngo Petero yariye amafaranga y'abandi ubwo ndi kugasije ngenda mbona kuri YouTube zo mu Rwanda yaraje aravuga ati yinjira mu kintu kijyanye na doctrine kandi ntabwo yamusenye ngo avuge ngo yisu umukozi w'Imana nk'uko wari wakoze tete ivuga ngo Apotre Mutabazi ngo ni antikristo kandi Kristo z'ijambo nk'iri nzi sha twadukeneye benshi nkanjye izo gatatu twazigira nyinshi ariko yarabivuze n'uvuga ngo we yaravuze ati Petero ibyo yigisha ni ukuri ariko hari uburyo bumwe na bumwe ibikorwa bye bidahura n'inyigisho twahawe na Kristo iyo abonye abagiriki arabitaza boshye ari ibizira kandi twamaze kubona yuko mu gakiza ntihakiriho uwakebwe n'utarakebwe ntihakiriho ikizira n'ikitazira twese twarejejwe kugeza naho umunsi umwe marayika asanze Petero aramubwira ngo bagurye unda ati sinabaga ibizira marayika bari bumwihanisha aramubwira ngo icyaziruwe n'Imana kubera iki cyite kizira ariko kamvuge ngo nigarukiye kugira ngo tuvuge kuri bya social media tutajya kwa Paulo tugatindayo tugaherayo abantu ntago bigeze noneho biga uburyo imbuga nkoranyambaga zikoreshwa kwiga ikoreshwa rya media itorero ryari rikwiye kubyiga noneho umuntu ushaka kuzajya gukorera kuri izo mbuga akabanza gukorerwa seminar ibikeneye semina byo ni byinshi ariko kimwe mu bikeneye semina cyane harimo no gukoresha imbuga nkoranyambaga mu conference rero yabaye nta nimwe ndumva ifite iyo teme mu yo numvisha yose sindumva mu bintu bibiri akoze imana bakeneye gukoreshwaho semina ni ituro no gukoresha imbuga nkoranyambaga kuko mu bintu birangira bibagonze nicyo kizamo
ituro ese koko rikwiye kwakwa ese uko umuntu yavuga umubare wayo yatse wasengera ese koko bica muzenzira none bigasa naho abakozi b'Imana bakora uwo murimo babigiraho umucyo kandi bahaweho seminar n'umukozi w'Imana uri ku rwego rwo hejuru ku buryo ari bubashe kubakonvenka niba ariko nabyita bityo bakabyumva kimwe ataruko abibategetse ariko nanone gukoresha ikoreshwa rya media kumenya ngese ubundi umuntu yigishije ibintu utemeranya nabyo ni ryari umuha umurwanya muri media ni ryari umwataka dalo media ni ryari kuba abantu banzi sinzi ko mwari mwabona natatse umuntu nibyo yigishije muri media ko byo gutyo ariko nanone kurundi ruhande ntabwo nanone umugabo umwe yaravuze ni ntuza numugabo nkunda cyane bita Archbishop Colin ari muri retreat yadukoresheje seminar arangije aravanga umugabo ntiyivuga ngo ari kumugabo arivuga iryo jambo ntabwo njye ndi mwibagirwaho umugabo ntiyivuga ari kumugabo arivuga nanone rero nkavuga ngo yego ntago umukozi w'Imana yakwiye guhangana muri media ariko nanone haraho biba ngombwa yukahangana haraho bishobora kuba ngombwa akagira ibyo asenya ariko asenya iki nta senya mugenzi we nk'urugero wizumbwira ngo kana karasambanye simbi gutumye icya kabiri nta nibimenyetso uzanye ngo ubundi se kwizere kuko bivuze gusa ese ubundi kindi kuba uvuze ngo yarabikoze byungura ikitorero kuko ibintu byose tuvuga in the media on the pulpit byakaba ari ibintu byuba ku mukumbi wa Kristo koko mu byukuri ubusambanye bwe bwubaka itorero uretse none se ubundi uretse no kubaka itorero ubona byakubaka igihugu n'igihugu nibucyubaka birasenya abantu gusa birabajagaraza ariko n'urugero umuntu ashaka kuzana ingifu kabona ziri ku kizi za Yesu yarabirangije ukabona ari kuzitanga nabi ukahita uvuga utizi inyigisho ziri koreka abenshi oya ziri koreka benshi hamwe igice kimwe ibyo ari kuvuga bijya kuba ukuri kuko righteousness by faith alone gukiranuka mfite n'ibyaha nagikora nakoraga kera nabeshwe no kwizera nta tizi nigeze njyamo ngo nitoze kutarakara kera narakaraga by the way ariko uyu munsi umuntu amvuga nabi nise nk'umuntu wanyise 336 nasanze Land Rover dewe ashaka kumukura mu nzu uzi namusaba imbazi minota igira nko muri 30 nise basi wambare nkajya gushaka amafaranga ko numukure mu nzu yari amahe preve arambwira ngo kuva asiga yavuga abakozi b'Imana nemera harimo wowe ntago namureka mu nzu yanjye niyo wanyishura miliyoni uwo ntiyizize nabandi bazagenda nagiye mbibabwira mbabwira ngo kuhaguruka ukavuga nabi umukozi w'Imana byanga bikundura gibwa aho urubanza urabemba rwose ibyo ni principe z'ijuru niko rikora Miriam na Muroni kuvuga ngo Mose ngo yashatse umunyamahanga yari yanamushatse njye nabwiye abantu ndavuga ngo ushobora no gusanga irimo mukozi w'Imana yishyize mirimo irimo ariko kubivuga kwawe kubijyana kuri social media kwawe bizica business yawe bizatuma ukena bizatuma ugubwa nabi ibyo ntago bikuraho yuko wabibonye byabikoze muri make ikindi nubigaragaza uti nabibonye n'amafoto yagaragaza itorero n'ibyo yaragibwa mu gabe imbere y'uwo muntu uwo muntu we nta kibazo Imana namuvana nika njyana muri Kenya ibyo wavuze bikibagirana ahagiye bakamubona nk'umuntu mushya ariko abantu bari bukizwe iryo joro banze kujya mu gakiza ngo nimba uwo mukozi w'Imana witwa ntuza yabikoze nange ibyo sinzirwa mbijyamo urumva yuko igikorwa wakoze cyabuze ubwenge cyasenya umurimo nubwo we wavuga ngo nje ariko nabibonye n'ibindi nk'ibyo mu byukuri abantu bagomba kwirinda gutunga urutoki wasizwe ariko birivuga ngo don't touch the anointed niko birimbwira don't touch the anointed ntugatunga urutoki uwiteka yasize amavuta wibuke ko na Dawidi suko Sawuli atamuhigaga suko Sawuli atarari mu makosa pe kumuhiga kumutera icumu ibintu byose ariko Dawidi abonye uburyo yakase ikinyita icyemewe muri media no gukata ikinyita ntagaru gukoza uko kwawe kuri Sawuli wasizwe amavuta suko Sawuli atari mu ikosa none icyane nani cyatse kuvuga n'ikivuga ngo iki wihangane ngo usubize icyo utambajije nubwo ya minota nayirangije ko ngo gusubiza ikindi utambaje kugira ngo nimba utari ikibazo kibaze hari n'abantu bavuga ngo twitware dute kwa koze ibimana wenda bafite ututari twiza tubavugwaho wenda tunabaziho ugiye kumushaka nk'iki kumuhanuzi iyerekwa rarifite ararondura kumva nibyo n'umuhanuzi bya vre none se kuba bavuga yuko yasambanye ibunyambiriri cyangwa ibuzinganjwiri bipfana iki no kubuje kureba umuhanuzi nimba gihanura icyo koze ugende wambaye ikobo yiwanafunze mukandara hejuru hato wenda bitaza kunyerera ukumva byahuye ibyo bintu bikunda gukora icyo cyaha ariko nimba umuntu w'Imana yaramuhaye amavuta ikaba itaramukura hayo mavuta
Don't touch the anointed until the anointing is not already or there. Nimba amavuta y'Imana kimuriho. Uramushaka hari nabandi baza. Ngo none se ngo ngabakoze Imana kundi ari birego biri hanze habikomeye bitatu. Ikirego cy'ambere ariko ibikomeye cyane bibiri. Ikirego cy'ambere ngo ngabakoze Imana ngo barasambana. Ikindi kintu mbese kikiza kuri media kivuga bicagagura naba hanzi abakoze Imana. Cyakabiri ngo baranywe bari kunywa ngo byatangira kuvuga ngo kambuca ariko uyu munsi ngo ni icupa mu buryo bweruye rwose ari no wambwira ati hari umukozi w'Imana w'ikiganiro ati kumva humura haba papa ibyo nabyo nabifashe nk'aha mubeshye ababeshyeye kubera ko nge ntabyo nabonye bivugishije umunwa byasaba rero ibimenyetso nko mu rukiko icya gatatu ngo abakozi b'Imana barya inota abantu ibyo bintu bitatu nibyo bigenda umwanya twagakoresheje tubwiriza abantu the gospel ubutumwa bwiza bwa Kristo tukawufata uyu nguyu yashinje uriya nawe asobanura undi nawe yisobanura undi nawe agarura ugasanga birangiye satani ari usana utwaye amanota. None aba bapastori abashumba wavuze cyane uruhare rw'abapastori n'aba abayoboke n'aba intama n'abashumba abayoboke n'aba bashyobora nibo uvuzeho cyane noneho utugeze naka ugakomejeho ko abantu bahora bajya mu kajya kuvugira ndo kajya kuvugira izi ntambara ubona zitangwe zifite okay ndika no naba pastoro hajemo babahanzi bamwe barasenyana hano bakajya gusenyana hariya ubona umwuka wazashirute niba nawe ubona ko biriho icya mbere gushira nuko babanza bakiga leadership nyine ko nabwiye ibintu byose leadership ibintu byose n'ubuyobozi babanza bamenye ngo mu buyobozi urabanza ukareba ngo umwanzuro ngiye gufata watanga umusaruro muzima yaba kuri nge yaba kuri organization no nitorero okay noneho icyo gihe umuntu azamenya ngo wihutire kumva ariko utinde kuvuga ye yibonirimo kuyibonirimo ni kimwe kujya kubivuga kuri YouTube ni cyakabiri icya gatatu turetse na YouTube no kubivuga mu bantu ahubwo bibiliya itubwira ngo iki musange niyemera agahinduka uzabonye mweneso deux muteze umwe izi etape zose abantu barazisimbuka bagahita bajya kuri YouTube magambo makeya kwari dukuye yuko abantu bafata umwanzuro wo kujya guharabika cyase kuvuga amakosa y'abandi muri media bari bakwiye kuba bavuganye n'Imana Imana yabahaye go ahead kandi ndahamya neza nta gushidikanya kabenshi babikora itabatumye hanyuma abanyamakuru bo bakunda gutanga izi interview kuko ndabivuga by experience nge Imana yavuganye nanjye ngo ndu witeka nge nkunda no kugira abantu ngo sindakabati nimubona mutabazi cabinet yamutekerejeho muzanamenye ko yababwiye ko yari yabivuganye na Katonda nimbihiniraho Katonda nuwahe ndavuga uwiteka nyiringabo meniance mu yandi magambo bamwe bamwita meniance muzamenye ko meniance yari yarabizizi ni waye irugo rurimo imvuze bararwumva badukurikira ngo meniance yari yabizizi ni waye bese Imana yari yabivuze yari bizo the plain man yari bizo payini akuru bajya uniganiriza bakanatebyamo gakeya none hariko umunsi nabijyagamo navuganye nayo ntihabuze abantu baje kuri media narababonye amazina Imana ahitugejeje Imana tuzamura ni Imana yabikoze tuba turi ku rwego umara ukwezi utagiye kuri YouTube nimwe buri munsi asoka inkuresha tuzirimo izina ryawe ngo noneho ngo apotre mutabazi ibyo kana kamuvuzeho ngo nabyumva ari yahura izo ni title eh undi nawe ati noneho kuko umuntu araza umuntu nese ndimba ati ntari muri gereza harumu ari umunsi se inkuru 10 zidasohoka zimwanditsemo izina byanga bikunda ntaga aba yakoze muri zo content ariko umuntu araza kumwe ati rero ukora ku bintu biri gutrendinga ibintu biri gutrendinga icya mbere gitwaza yavuze ko abasiramu azajya mu ijuru gerageza ati kandi inkuru ziri kurebwa cyane nuko wamukubitira mu mavi ariko abantu mwica mutabazi muzaya kubitiremo umuntu wicara akareba noneho akareba umugabo Imana izamwigeje ku rwego igejeho gitwaza n'umurimo yakoze usko utanamubaha ibindi bamwubahira imyaka afite cyangwa se legacy bikorwa yakoze ubwabyo noneho nkavuga ngo umuntu abwe tayimubwira no akabara simbutse umuntu ni docteur en théologie c'est un prophète n'umuhanuzi uhanurira ibihugu ibyo ukabirenga kuko yavuze ibintu wenda birenze ubumenyi bwawe n'umwigisha we nturi we abantu bajye bagenda gake noneho rero ahanini none ndi kukwereka ngo bakaza kubwira umuntu ngo mutabazi
izindi nkuru ziri gukora views na views zizarikora ni zivuga mutabazi zikagira ibyo zinenga zikubita mu mavi noneho wa muntu nawe umwe akabyemera okay wende umwe arabihakana cyenda barabyemera kimwe cy'icumi nicyo kibihakana ubyemeye rero hari nabo duhura ari twawe rambwa ati iyo nkubitira amavi ari urabizi ntacyo dupfa tari kurabizi nyine ibyo kuri YouTube nkavuga nti abari gutwika rwose njyewe urwego ndiho sukuvunwa no kuvuga ngo wamvuze hibi sindi ku rwego rwawe sukuvunwa no kuvuga ngo ntago sinzi ko Paulo yavunwa nuka aba abahungu basike wabamuvuzeho ubwo sinchatse kuvuga uretse ko naba Epafrodito naba Timoteyo ntago byamuvuze ntago byamuvuza gusinzira wenda Paulo yavuzweho na Petelo kandi Petro nawe mu Rwanda kuri wa kabiri bice bitatu yavuze kuri Paulo none ngengira ngo abantu barebe iyo Paulo agiye kuvuga kuri Timoteo amuvuga kuri Petro amuvuga hiki iyo Petro agiye kuvuga kuri Paulo amuvuga hiki yaravuze ngo mwi ngo kugira neza ku mwami wacu Yesu na Kristo na gakiza nkuko mwene data kundwa Paulo yabyanditse mu nzandiko ze zose abwirijwe n'ubwenge ahawe ngariko mwirinde uko mu nzandiko ze harimo byinshi bigoye kubisobanukirwa ibyo abaswa bagoreka nkuko bagenze ibyanditswe bindi nkuko yabyandikanye ubwenge ahawe ngo bakizana kurimbuka ngariko ubwo muri hakirikare mwirinde mutabyiwe n'uburiganya bw'abanyabyaha mukareka gushika makwanya urabona ko Petero ajya kuvuga kuri Paulo yamuvuze hibyiza yaravuze ati yahawe ubwenge urwandiko rwa kabiri rwa Petero bice bitatu murongo wa 10 urakoze uwo kwisoma apotre wisoma nukuvuga ngo nemereye kuvuga kuri gitwaza mvuga ngo inzandiko ze ubuhanuzi bwe amavuta muriho ibitabo yanditse ibiterane yakoresheje nemereye kuvuga icyo nawe yahindukira ashatse kumvugaho yemereye kuvuga icyo ntabwo icyo nicyo cyemere kujya muri media mbese dufate media nibyo bari abakozi b'Imana bashyize mu nzandiko ibyo bashyize mu nzandiko reka tubare nkari ibyo bari gushyira kuri YouTube yo baba zihari bibe reference do ibyo bashyizemo nibyo batashyizemo ni ibiki kugira ngo tumenye ni ibiki umuntu yarwanya nibiki atarwanya ni ibiki yavuga ese Petero Paulo ajya mu Korinto akababwira ngo muzi ko hari abantu basigaye bazanye inyigisho zivuga ngo gukebwa nabyo ni requirement kugira ngo umuntu abone agakiza ngo kuzuka nta muntu kizuka ibyo gukebwa yabigabagaratia ngo nta muntu kizuka ngo none ngo ko tuzi kagakiza gaherwa mu kwizera Yesu Kristo wazutse akaba rewa muzuka amuganiro wo kuzuka arabwira ngo nimba nta muntu uzuka twinywere twirire unwa muri turayiriture husinda sinde kuko ejo tuzapfa ubwo nusambana samba nejo tuzapfa arabwira ngo none iyo ni communication bita sarcasm none nimba nta muntu uzazuka biravuze ngo nusambana ntazazuka ngacirwa urubanza kuko nta wacirwa urubanza atazutse urumva ko ari gushaka kurwanya inyigisho z'abantu barwanyije umuzuko ariko hasi yavuze ijambo rikomeye aravuga ngo none se ubundi muri mwebwe ko nzi ko harimo ababatirizwa bapfuye ntabwo ari ibintu bya katolika umuntu abatirizwa umwana na cyase umuntu yigira umwana bakamubatiza arukira umwana aravuga ngo no muri mwebwe ndabizi ko harimo abantu babatirizwa bapfuye ukavute nkanko wawe wapfuye mbere y'imyaka itatu yuko Yesu abwiriza ubutumwa ariko anko wawe ukaba umukunda none wamara gukizwa ukavuga ngo none ngiye kubatirizwa anko wanjye wapfuye mu myaka 33 ishize muri Korinto barabikoraga Paulo suko yemeranyaga n'iyo nyigisho ariko arangije yanga kuyisenya ahubwo yifashisha kugira ngo yubake umuzuko wa Kristo kuko ari wagakiza akabonerwamo ikindi nashatse kuvuga ngo mvuge ayo magambo yose kuki Paulo atigeze avuga abigishije nyigisho zo kubatirizwa abapfuye amazina ukiyakarayayobeye nta social media zari zihari urwandiko rwe nakubiye ko twarugeranya na social media ibyo yanditse mu rwandiko rwe tubare ko aribyo yari kuvuga yaza gutwika muri iki gihe cy'imvugo y'uyu munsi ntabwo yigeze avuga izina ry'uwigishije nyigisho kuko Paulo atigeze ashyigikira rwose ko abakozi b'Imana babiri baboneka muri social media bari guhangana bagucagaguranamo noneho rero ndumva barabigiye bagatera bavuga ngo mwirinde uwo mudendezo utabo kugira ngo mucagagurane muconcomerana ariko hari nkaho yigeze avuga ngo hume nayo na Alexander ngo Alexander umucuzi y'imiringa ngo yangiriye inabi nyinshi ngo Imana izamwitura ibikwiye n'ibyo yankoreye uramutse unagiye kuvuga ku warengereye nkuko wenda muze ni uwamvuzeho ngo ndise ndanti Kristo Imana izamukubitira mu mavi kandi yaranatangiye ariko sinavuze izina rye urumva aho hano nzi kwirinda ubuse ndi kumurinda wataramvuze izina urakoze cyane apotre mutabazi umenye ni iki bavuga muri media ni ibiki byungura itorero
Do muri make na uri ntabwo wemera abapastoro bajya nabavuga butumwa n'abahanzi bajya gusengera mu social media. Abantu bagiye bakajyariya kuri bari abagyoze ngo mvuze kobera ko bamuvuza bari abamama bari abamama reka nda ntaza na mizina. Abamama bakoze divorce bakiromaria. Abamama bakoze divorce bakiromaria. Oh tuzimo ba mama gyozo na mama ndera. Ni babiri ba mama bayiromariye barabavuga butumwa bakomeye. Numva Evangeliste Gihozo na mama irancitse ariko aba mu bihugu byanze muramuzi na none abantu bari tababibuka media mama Vanessa ehane media ikigano cy'ambere mama Vanessa ikindi Evangeliste Gihozo none ubiragenda nk'ukweza biratatu byashu ikintu cyakimbabaza hari igihe wicaranye n'umumama nkuri ya mama Vanessa mwicaranye Imana ikamubwiye ati ngiye kuguha urugo rw'umugisha ngiye kukoza amarira sha ikabivuga ubwa mbere ikabivuga ubwa kabiri mukajya amashyuzi ikabivuga bwajya mu rupfu ikabivuga yarangiza umumama gakorera Imana imubwiye ati nzaguhoza amarira yamuhoza amarira abantu bakazinduka navuze ngo ikibazo ntibanabanza kubaza Imana buri yahantu wemererwa kuba wagira umukozi w'Imana kubita hasi icyambere nukaba yatatse inyigisho fundamentale z'agakiza kurugero ujukaba kwese atazutse bagema nubwo turi inshuti naza kuri media nkakumerera nabi n'amazina nkayashyiramo nkakoraka ariko ntagarakana kariko kose ariko nurugero wari gituro nkabije naza mwangani rero abantu babaka ituro mujye mugira umwuka w'ubugenzuzi ariko sindaza n'amazina nga poso ntuza nga amazina tuyashyize hanze ngo yari igituro ituro kwe nese mvuze ngo njewe nkanje ya person mfikintu ntemera none wari tandurugero uvuga kwamvuga ibisenye itorero turataka inyigisho bise kuko iyo utabibaze neza usenye itorero uzi kuri gusenya umukozi w'Imana nkanje sindamenye impamvu Imana yavaje shitani iramuruhe mukubita ku muntu wasiguye n'ishyano batumvikanye mu ijuru kwere dialogue zabo bagiranaga ntago nari imana sinari numva impamvu ki imana itafunze shitani cyangwa mwice siritugufunga agenda ngo imuhane imuzana kuri uwo muntu yaremye sinari numva impamvu Yesu atigeze arangiza misiyo yo kurangiza shitani haramukuzimu ngo barwanye ngo amwaka imfunguzo akakomeza kumusigira ikintu kimeze nko kumugumura kuko ntiyamufunze nayo cyangwa mwice rero yaje ku kurwana nawe ntaje simbyifuza tubisobanukirwa neza nabyumva sindabyemera rese ariko sobanukira mbivuze uko ntabyemera muri bake wajya kumvuga nanjye icyo ngicyo ubugaragaje ko byakuyobeye byagucanze nta nubwo byasenye itorero ntago byakura abantu kumugakiza ariko nkuri wari uvuga ngo umva nubwo babwiriza gakiza ubwo ntugeze ko rino ariko mumenye ko nta muntu uzuka iyo umuntu apfuye abapfuye Paul aravuga ati umuntu urwanyije kuzuka ejo mu nimerutse gusenga kubwiriza utuko akagwa hasi nkamuzura ubwo ninjya kubivuga azavuga ko ndi umutubuzi aravuga ko Zakayo atazutse aravuga ko ni wenda namakuru avuga yuko Zakayo azutse ubwo umuntu araza kurangiza avuze ko na Yesu atazutse kuko akanye ko nta muntu uzuka na Yesu ntiyamushyize ku ruhande bityo Paul aravuga ati ibi byatuma abantu batongera kwizera Yesu nk'uwazutse mu bapfuye ku munsi wa gatatu so aha ngaha aravuga ati aha naho kwataka ariko nanone agira ubwo bwenge bwo kutavuga amazina yabo babivuze nacyo ushyigikiye abantu bashobora kuza kwataka abasenya inyigisho zifite ireme cyangwa zifite fondasiyo kuri bibiliya ariko abagirana mu buzima busanzwe iby'ubuzima busanzwe babirekera iyo hirye ibyo vuga ngo wabonye ngo mukuru kuta ngo bikinze ahantu ngo muri turengo ngo yarisomye ararimina icyambere yari ngo agarika ajya mu nda yawe ngireka nkubwire aho kugira ngo mpanurire umbeshye mu buhanuzi nasanga uri kunywa mitsingi ukanatuma indi ukankubita message eshatu ziri ukuri erige ikintu tugomba kwibuka ku nzoga ntago doctrine zose zirwanya inzoga doctrine anglikane unkaho gake doctrine ya Yehova baranywa doctrine ya abadivesi nibuka neza ariko nabo catholique none se icyo gihe wari kujya kureba padre Obaridi ukajya banza kumaza ngo padre ngo nubwo ugiye kunkiza kanseri ngo ariko se ngo wasomye arango cyangwa ngo mu muri kuva babahaye makaka akantu kakawa yindi bakunda kwenga neza mu byukuri tubanza tunubana yuko doctrine zose zo mu Gikristo sizisa urakoze cyane hanyuma aba niyo mpamvu gusenyana turacyari mu gusenyana abo babahanzwe ba gospel baririmba none se basenyana basenyana iriki amusenya kobera ko ngo yakoze divorce agashaka undi mugabo amusenya kobera yuko avuga ko ngasiga asoma akantu agahuma nk'aba papa amusenya kobera ko avuga ati ari amakuru ari kungwa mu matwi yuko hari aho rwose umukobwa bahuye bigenda kwakunda naho gusenyana gutangirira kuko
bataka nta nubwo bataka ibyo umuntu yigishije bashaka kwataka personality ye bashaka kwataka privacy ye none ukibaza se ni Imana yamuhaye umuhamagaro ese uyu muhamagaro nimba yamuhaye umuhamagaro ninde muntu wavuze nabi gitwaza abantu bakihana ninde muntu wavuze nabi mama Vanessa abantu bati nukuri wamuvuze nabi numva ndongeye kuzuzwa nari naraguye mu mavuta naragabanyukiwe nukuri wa kubise mu mavi nita numba zeblere numbi yerekorera manutse cyangwa se abantu bari baranze gukizwa muri karitsiye bahita bafata umwanzuro wo kwatura mu byukuri abantu niba bisubiza inyuma baturune nka kaseta basubiza inyuma bavuga ati ibyo tuba mu bundi nibyo birakwiye se noneho abanyamakuru hagata bose afite ikiganiro cyacu badukuri kandi vwanga umuntu ajyari akavuga mu Vanessa bamuvuze bose mba mbazi ko ntawe se nkizemo izina rye so mu byukuri ni mbiza nizana izina rye ndaba nsubiye mu mutego nk'uwo nabo baguyemo ariko kuba navuga ntibikwiye uwo wabikoze arabyumva uwo birimo akabyumva ndetse n'uwumva ko ibi bintu bisenya umukumbi wa Kristo cyase bisenya itorero ko ntacyo byungura mu murimo w'Imana nawe akabyumva cyakabimenya hanyuma kuvuguruzanya na mu rwego batamenyereye ibyo media wavuze no guhangana muri social media ubona byubaka ubwami bw'Imana cyangwa birabusenya bon guhangana kose gusenya ubwami kiretse nakubwiye ngo yuri kurwanya umuntu ushaka kurwanya byeruye ni umuntu uri gusenya inyigisho ziri fundamentale z'agakiza abantu babyumve neza inyigisho shingiro shingiro z'agakiza nago arimo kunywa inzoga kwambara ipano no kwambara amaherena ibyo biri mu ibyo biri ku doctrine ariko nk'insi inyigisho twese duhuriraho Yesu yarapfuye arazuka icyo ngicyo umuntu wese ukirwanyije Paul avayo akandika urwandika akamuvugamo akasenya ibyo yavuze mu ruhame donc kuri media hanyuma apotre izi ntambara ziba zirimo za abavugabutumwa ba pastor avuga cyangwa se nk'umuntu hanzi n'ibiki byose kuba ubwo sindabona umuntu usenya neza ibintu by'abantu bakoresha imyuka y'ikuzimu bakora ibitangaza ikigali kandi baradutse barahari kera babaga muri za Nigeria n'ahandi ariko ikigali batarahagera abantu bagura impano ugasaba umuntu nanisengesha ajya azamura ariko ewan ku mpano wagira ngo yikoreramo so ariko nanone ahantu abantu bahitondere imana nimba atariyo yaguhaye amakuru ntuvuge ngo wakoze research na analyse na statistique ngo ugiye kuko ahangaha birakora ku muntu w'Imana so ariko ushobora kuza ukabwira nk'abantu ati Imana yambwiye gutya hari abakozi b'Imana muri Kigali bari gukoresha imyuka itari y'Imana none rero ibi nibi nibi nubo nibi ubumenyetso nk'ibi nibi nibi uzabanze usenge neza ugenzure mu mwuka kuyu muntu yaba akoresha imbaraga z'Imana cyangwa sestari z'Imana ariko nabwo ukirinda guhita ufata izina runaka ngo uhite uvuga ngo ngo bishop kanaka nga potre kanaka umuhanzi kanaka nk'ubu nange yarakoze Imana ndebe ibintu bibakora nka kemanga hakeka ko babakoresha imbaraga z'ikuzima ariko Imana ntiramiryo yerekwa ariko mwana nje ngiye sinahura nabo ntagenzuye ntase nk'ubu umuntu akagira gutya agafata ikota kari kubita nka gutya yarizengurutse abantu bose bagahita bagwa hasi ahangaha cyetse ariko kuko Imana itaje ngo inyibwirire nijwe nirangiza kubimbwira imbwire ngo haguruka uriya muntu muteza abantu ndabyibuka mu rukiri umugabo wari uhari nanze kumuvuga izina ariko ni umugabo w'Imana wakoreye Imana bikomeye kuri ADPR umuntu yaraje atanga ibihumbi 10 ngo nituro ngo rya kazi ibihumbi 30 ngo yabwiye Imana ko nimuha akazi ari gusaba umushahara ku mushahara wa mbere azafata ibihumbi 30 akabizana mu kibo cy'ishimwe akiyashyiramo uwo mugabo yayoboraga icyumba cyo kuwa gatanu ariko yari no muri korali yicaye gutya ku ruhimbi gutya iyo korali yicara ku ruhimbi gutya neza neza rwose hano iburyo ubwo ni iburyo ni umuntu something like hano uruhimbi ruri nkariya umuntu akica hano ubwo yicaye ibumoso bw'uruhimbi hari uri kureba mu bakristo ni ibumoso uri kureba ku ruhimbi ni iburyo uri kureba ku ruhimbi uri kureba ku ruhimbi ni iburyo ni nko kwistiwa mu rusengero rwo mu rukiri hariya murukiri yo muri ya 19 uturutse ku marembo principale yaba ari ibumoso niho korali yabagamo yari iri waturutse uhagaze ku ruhimbi ubwo bwaba ari iburyo voilà uwo mugabo Imana namubwira ngo uriya mukobwa ari amafaranga atangiye ishimwe yarayasambaniye kugira ngo abone akazi yararyamye yatanze ruswa y'igitsina Imana iramubwira amubwira ngo kandi kare gasuzuguru ndakarambiwe ke gendu yafate mu ruhame nuvuge ngo uraza kubikorera mu bwihisho ko ndakuza ukunda vanga ibintu nk'ibyo ngibirabijyana mu bwihisho uriya wenda kubwiye ngo bikorere mu ruhame uyafate umubwire hotel yabikoreyemo umubwire imyenda yari yambaye narangiza apfukame yihane amafaranga yamusubiza
undate se babashumba ko barahanti bantenga barabize nawe ne byari ku cyumweru Imana yamubwiye ati ndabana nawe yarahagurutse afata mikoro avuga ati bashumba rwose mbasabye umwanya murabize sinjya mbikora ariko umwuka w'Imana arantegetse ngo mbikore uko nguko nyine nabanje no kugambirira kubikorera mu gikari ariko umwuka w'Imana arambwiye ngo uyu mukobwa ararengere yararenza ihaniro Imana yashaka kumucyahira imbere ya bose afata ya mafaranga ari mu 30 yakuramo ambwiye ati ibuka hoteli yitwa gutya wambaye imyenda isa gutya umugabo warutwaye imodoka isa gutya ari nawe wasinye ku kazi kawe umukobwa yatapfuka amahasi amarira amanuka aravuga ati Imana imbabare narasambanye kugira ngo mbone akazi ariko icyakubwira abantu bose uyu mugabo yari yarashyize ku ruhande ibintu akabibabwirira mu ibanga kuba uyu nguyu wenyine ari we yarabivuze kuya nuko yari instruction ni ordre spécial instruction special iri special ikate bese iri special ku bintu runaka aho ngaho ntago ujya kuko Imana yagwe ngo bivuge kandi bivugira hangaha so mu byukuri rero navuga ngo abantu bashaka kugira ngo bagire nubango nkabo bantu nkemanga Imana iramutse impaye instruction ikamwe ngo uyakoresha imyuka imbaraga zikuzimu kandi ndashaka ko birwanyiza mu ruhame ariko nanone ukuntu nzi Imana umuntu ufite izina riremereye nk'irya rugagi gitwaza Rutayisire Antoine Masasu bamenyoni bose ntago yakubwira kumucyara mu ruhame niyo yaba uretse no kubakoresha za shitani iragiye akazana shitani akayite mu mufuka kubera iki biraza gusenya abantu kurenza ko byabubaka naho ibyo bavuga byaba rukuri nk'urugero uvuze ngo umwe muri abo nari mvuze agikuzimu naho Imana yaguhe ibimenyetso ikibazo kirata kibaho aba nyarwanda bose nabapangaga gukizwa urajye ujya kumugira watangira kumubwireza ngo sinumvishe ngo nababandi ngo mwemeraga ngo bagenda mu modoka zihenze ngo ngari ibintu by'ikuzimo baturohongerezamo donc abantu bakeneye kugira ubwenge urakoze cyane turashoje tugeze ku musozo izi ntambara ni uko kuvuguruzanya kwabo bavuga butumwa abahanzi abantu ba pastora bishop abantu bafite ama titre do bakorera imana noneho uberetse ko bakabamenye ibyo kuvuga ariko se uruhare rw'abanyamakuru muri ibi bintu byo ubibona gute abanyamakuru kuri za social media nanjye ndiwe n'abandi nibo uruhare rw'abanyamakuru ubona rwo ari uruhe ese abanyamakuru babikumira cyangwa kuko mbona ariho birekurirwa umunyamakuru kijijwe utagenzwa na views kubera ko bose siyo zibazindura buri wese agira agenda ye n'icyatuma akora uwo mwuga umunyamakuru umukristo kandi ufite ishyaka ry'itorero hari ibintu ashobora kumenya abifite mu biganza n'ibimenyetso akareka kubitangaza akabashoboye kubitangaza ikindi n'ufite ubwenge ubwe ashobora kuvuga ati ibi bintu birateza akavuyo muri public none se nk'urugero ku kibazo cya gitwaza ejo ntibivuze ko bavuze bati Yuste yaranditse aravuga ngo inzi inzego ndazimenyesheje murebe ko aba bagabo badashobora guteza ikibazo cy'umutekano muke n'umwuka mubi mu baturage hariya ntago byateneye kajya mu mwuka wera cyasenga ngaje muri zomeni nuvuga ngo yaroze no gitwaza nk'umuntu ukunzwe mu gihugu uri respected mu gihugu aba bagabo bakomeje ibintu bari byaye amabaruwa no kujya muri za media dushobora kuzashiduka bateje umwiryane mu baturage none bo bakabirebera muri angle ivuga ngo mu baturage so mu byukuri rero nkavuga ngo ni nkuko nanjye apostle Mutabazi imamu cyagiye bavuga ngo yishinga urubengo bagire gute namuvugiye nese navugiraga imamu simuzi izina sinzi n'isura yanabikoze ndi hanze y'igihugu ariko nkavuga no n'abasilamu ni community igize abanyarwanda so none nsozo nkavuga ngo abanyamakuru bo iteka nzahora mvuga ko bajya barengera hari igihe bajya muri showbiz banagera mu rusengero bagashaka kurugira showbiz na hari igihe akubwira ati ni it's my right ni inkuru mbafitiye ikarita mbafitiye ibimenyetso ambwira ariko iyo karita n'ibimenyetso nimba bitahagari ku muvumo no kubemba ngicyo nzicyo ni kimwe itorero rirubahwa kandi kuri vogera naho wagira ukuri hari aho bitera umuntu kubemba nka miliyamu icyakora ushobora kutanemera kuko kubemba kubaho genda uzaba amahoro masa genda abanyamakuru babiterwa n'iki se kuba bashyira abanyamakuru apotre ihangane gato kuba apotre mutabasha kuvugira ibintu tuvuge giye turicaranye ukavuga ibintu
mukanya gatoya uvuze ngo twayivuze akajya ku indi TV online cyangwa aho abishakira ubona abanyamakuru byaba bitewa n'iki kuba batanga cyambere abanyamakuru bakeneye trend kuko izo nkuru zihita ziba trend donc iyo trend ba trend kubera iki kubera ko abaturage bameze aho bikunda kuba babikunda byaturutse ku banyamakuru donc what goes around comes around byatangiye abanyamakuru bazana inkuru ya nk'ubu ngubu mvuze ngo tugiye gukora inkuru irarebwa n'ibihumbi 500 mu munsi umwe twashaka cani twika ubundi tuvuga ngo nge n'undi mu apotre ukomeye arahagara hariya aneri urushyi mukubita ingumi ubundi inkuru duhite itangiriraho apotre yamara ukwezi bya rimwe na rimwe bamwe baranabipanga baturaza hano nge ntemeranya nawe bagapanga nk'abari gupanga script ya filime ibyo ariko ntago bikwiye abantu b'Imana ariko icyo nshatse kwereka umunyamakuru abishyize hariya umuntu muri wagira kantu ko gushyugumbwa reka nkita ariko kantu katuruka kuri satani ntagaraga turuka ku mana ko gukunda inkuru zabiracitse uretse ko nyine ntajya nzireba zo gukunda inkuru za kabaye bashkwanye noneho biramukoraho nge zira titre se nyanze ifungura ariko nese wambwira nk'urugero ukuntu inkuru ya Vestina na Dorcas kuri cano ya muri ndahabirene yarebwe n'abantu 2013 nabirebye one day inkuru mu Rwanda niko byari bibaye mu Rwanda nibwo byabibaye his excellence afite YouTube channel ntararebwa nabo bantu mu munsi umwe we natuvuye kabiri politiko tugaruke ntabwo gitwaza arabwiriza kuri channel ye Dr. Paul gitwaza official nimba nyivuze neza ntarabwirizaho ngo inkuru ngo ijambo yigishije ribirebwe n'abantu 100,000 mu munsi umwe one day urabona ko turemera ko ziranyisho zayitwaza ziremereye ni nziza ziraryoshye zirimo theology zirimo ubwenge zirimo mavuta ariko abantu basa nafite inyota yo kurohongereza ibyo bintu by'uyu uri gucagaguranamo n'uyu bimeze nk'aho uyu mwuka wabinjiye ariko n'ubundi bawinjijwemo n'abanyamakuru none abanyamakuru bashiduka arizo nkuru zisigaye zirebwa cyane nwa ngo wakoze ikintu kiragenda gitriggeringa hariya na hariya naho hano nasigaye gutriggeringa nwa ngo wamupushinze gukunda izi nkuru na wasigaye gupushinga kuzikora cyane noneho biragenda bikora iyi ntuza watanga ihe nama byuzo masegora nka 6 cyangwa 10 so inama nagira abantu uvuga ngo mbere yo gukora ikintu banze uyungurure mu bwenge urebe nimba cyungura societe nyarwanda cyungura itorero nimba uri umukristo ikindi kuba uri umunyamakuru ntago ubujijwe kugira ubumuntu niyo mpamvu usanze wari wasetinze hano wajya gukora inkuru kabona cadavre munsi ya meza intumbi wabanza guhamagara police cyangwa wabanza ugatwika niyo bakubwiye bati rero n'udahita ukora inkuru aka kanya uratakaza views 100,000 imanite ubumuntu bukwemeza kubanza ukabwira bagakuraho makabe yabo bakabikurikirana cyase rimwe na rimwe warugiye ahantu gutwika inkuru uhe n'umuntu bamugonze ufite imodoka waranzuka mushyiramo right nimba rero ibyo tubikora kuko umuntu bamugongeye ku muhanda ni tunabanze turebe inyungu za rusange ku itorero kubemera iby'itorero banarizi banarisobanukiwe no kureba inyungu z'abanyarwanda muri rusange ikindi abantu bakube creative kuko gutangira gukora inkuru nk'ubu nkanye ntago njya mba nk'abantu ngo ndakuvuga ibi ngo nibyo bivuga ngo yuvuze ngo urwanya ngo se byango nibwo birebwa mutabazi niyizeramo ko inkuru yose nakore yarebwa donc ntago ngira iyo and confidence cyase kutigirira icyizere ko kumva ko ndi bukora ibintu ntagakoze kuko nzi ko ari byo biri burebwe cyane mu byukuri abantu nibigiremo icyizere kivuga ngo ibyo nakora byose byiza kandi byubaka byarebwa icyaka bitarebwe cyane uyu munsi nshobora kuzabyempoza abantu nyuma y'umwaka bazakazaba babireba cyane noneho by'umwihariko abanyamakuru twese dukoze ibyiza byanga bikunda audience yo yasangira obrige kuba ari byireba noneho nkavuga ngo rero ikindi abakozi b'Imana abo bakozi abanyamakuru nabo bakozi b'Imana bakiri batoya n'ubundi ba munsi y'amavuta y'abakozi b'Imana bari hejuru nibakore inyigisho nibakore amaseminari nibakore amaconference asa navuga kuri uyu mwuka n'iki kintu n'ingaruka zacyo bityo hari igihe umuntu akora ikintu kitari cyiza ko atazi ubu bwacyo atazi n'ingaruka zacyo ariko numara kumusobanura neza hari benshi uyu munsi bazabivamo ejo n'abandi babivemo no ntutumvishijwe n'amagambo yumvishwe n'ibikorwa cyangwa se n'imigeri nka moto ubwo nshatse ngo kuvuga ngo uwo basohoye mu nzu nimba atarumvise azumva undi munsi ariko don't touch anointed niko biri ivuga
mu gihe njyewe Imana itaragukuraho amavuta yayo. Hari umukozi w'Imana wajyaga asenga sida zigakira abantu bakaza kumunja mu matwi ngo ariko ngajya ngo arya abana. Nangane icyambere sindabibona. Sida kuba zikira zo zikira ndebe. Igipapuro umuntu akakiza naho bari baramupimye arwaye akanazana ikindi bamupimye ku bitaro bitatu ko yakize. Ibi byo mbifitiye gihamye. Ikindi yo mbibwiye abantu itorero runguka. Ibyo bindi uvuga hari gihamya gifite. Ese bwo habaye izo gihamya kuki Imana yitamwakiza impano ikazimugumisha cyangwa se ufite umunwa munini ntiziguye. Wafashe uwo mukobwa bakibirika ku ruhande afite impano zikiza kanseri. Wowe uvuga kuri umukiranutse cyane uretse umunwa ufite wo gusenya itorero. Izo mpano kitazimwaka ngo iziguye. Mu byukuri rero acha maneno yako reka turebe iki Imana Petro yageze kugira abantu bamubaje Yerusalemu ngo waragiye ubatiza abantu bamena ubashyira mu mazi ibi nibyo abayuda bimaramanutse ngo hari yashango ari yopa nkuranyije ngo nguragenda ngo ujye ngo kwa Cornelio ngo umusuka amazi gute arababaza ngo niba Imana yarabasutseho umwuka wera nk'uwo twahawe bakavuga indimi nk'izo twavuze bakerekwa nk'uko tweretswe bagahabwa gukora ibitangaza bagahabwa kurondora nk'ibyo twahawe nari kubima amazi gute uyu mukozi w'Imana Imana itarakuraho impano ujya kumutaranga kuri media gute turagushimiye cyane wakoze kukwitabira ikiganiro cyacu twagutumiyemo ubwo nari ndakaye byari bitangiye kuryo ariko ubwo tuzakomereza aho ngaho urakoze cyane turagushimiye cyane oya uwavuze ku bakozi b'Imana wavuze ku kivuga nawe umukozi w'Imana urakoze cyane tubashimiye namwe rero nuko bimeze twaye bitukomeje ariko nyine iminota tujyanye kandi ni myinshi twamushimiye apotre Mutabazi naho butaha uzagaruke nanone twakomereza aho ngaho uko ni byinshi Imana yagushizemo tugomba kirimo umuvumo iki kintu kirimo umwaka iki kintu kirimo ikibazo wenda abantu babikozeho guhera bavuga ngo gitwazagiye mu isanduku abakoze kuri izo nkuru bakazishusha cyane bazigenzura bareba nimba ubuzima bwabo bwarahindutse bazigenzura nimba bara progressing bazabona ko ibi bintu byanga ikindi nabwiye abantu babwira ngo gitwaza kuva munzi nta muntu yavuze nabi kugira ngo azamuke kuva nzi masasu nta muntu yavuze nabi ngo azamuke kumva nzi minyone ntawe nzi yavuze nabi kugira ngo azamuke in the media preprecise oma muri media Mutabazi nta muntu naje kuvuga nabi umukozi w'Imana kugira ngo nzamuke mu byukuri undi mukozi w'Imana ugutuzina ndatubona za kimisagara abantu bona no kwambara ikota ryambaye ejo mu gitondo ubona no kurya kawunga ubona yuko urabireye butanagiye mwiyereka ukabona aka kawunga akabona bigoranye ariko agatangira gufata muri Yuda haranditse ngo nta muntu bajya batinya ngo n'abanyacyubahiro ngo barabatinyuka ngo ariko ngo mwibuke ko Marika Mikaela atatinyutse no gutuka Satani ubwo baburanaga intuma ya Mose wowe urinde wo guhangara umukozi w'Imana uri ku rwego rw'Aposto Mutabazi Aposto Gitwaza Aposto Masasa wo urinde ujute uteye uturuka he ukijijwe ryari wuzuye umwuka ryari wahawe Imana ryari ese ubundi uri ku rwego rw'amavuta Imana ntago yaduhamagaye ngo kugire auditeur ntago yaduhamagaye ngo kugire kagenzuzi nimba ari kagenzuzi nimba ari prosecutor sinzi yaraduhamagaye kandi uwo muntu reka nkubwire nge ni Imana sengera kanseri gakira usambana ibyo urwo busambanyi bwa buri hagati yawe n'Imana ni we bireba n'Imana yawe cyane cyane ko wenda abantu bari kubivuga kuri media nta bimenyetso baduhaye ariko nimba binahari ni we bireba nge cyo ndeba impano zirahari is he anointed don't touch the anointed none iki nimba nywa iyo nzoga nge nkaba nje kugira ngo ambwirize ijambo ijambo araribwiriza abantu bagakizwa ye ese nimba izo nzoga bazimushinja ariko si sinamusanze mu kidomoro icyakabi arasenga imirimo y'Imana igakoreka mu byukuri twabaye abakristo bari macuwa batabayeho mu gucana imanza kuko ubundi guca imanza ni ikimenyetso cy'umuntu utagisenga ni ikimenyetso cy'umuntu wagabanyije mu mavuta utarigeze cyangwa yagira ni ikimenyetso cy'umuntu ukiri muto mu by'agakiza ntabwo ari ikimenyetso cy'umuntu ukuze mu mwuka abo bantu bakora ibyo bintu ntabwo ugeze ubwanwa nakoze yitatu ndabasengera ntabwo ubwanwa nigeze musanga ndamuhugura ntabwo ubwanwa wigeze ugira gute na gute wowe waje gutya tukubona giturumbuka pa uri mu bwanwa ndabikubita hasi ngo nge ntacyo ndasigayo kuyimuha navuge Yesu wabambwe erega ibyo kuvuga ni byinshi urakoze pana urakoze apote ndagukunda cyane nanjye ndagukunda ariko ntukavuge ibi by'abakozi b'Imana n'ababaharabika kuko ubizanye ikiganiro cyahagarara ngo ugire icyo bikuvugaho niho nabizanye wakoze ariko sinzi nimba nanabivuze neza kuko hari igihe umujinya mwiza w'Imana untanga imbere kuko ni itorero kuvugaho ni umurimo ngomba kurinda
numukumbi ngomba kurinda kandi kindi mwukabyaramwe dusaba imana y'ubwenge dusaba imana y'ubwenge kwabuze basenyara kandi bafite amavuta iteka iyo umuntu adafite ubwenge erega amavuta amavuta cyangwa se impano z'imana reka murugero rwose bafite amavuta baravugana barasenyana hari abantu bagira ngo kubera yuko yahanuye cyayeretswe byasobanuye ko ubwenge bwameze oya Salomo imana yamuhaye impano y'ubwenge ntanano bibitwereka yerekwa ari kubwenge imana yamuhaye nabahanuzi baragazaga bakicara bakabanga ubwo bigeze kubwenge Salomo navuge nuvuga ngo rero ndavuze ngo nabafite impano z'ubuhanuzi nabafite gukora ibitangaza nabahawe kuririmba nabahaye kubwiriza ijambo nibasaba ubwenge kuko ubwo bwenge nibwo buzatuma utavuga ibitakavuzwe nibwo buzatuma udahomvumvwa iryo ni ijambo ry'ikinyarwanda abantu basigaye bavuga amahomvu bavuga ngo nabanyamavuta bagahomvumvwa neza neza kandi ukabona icyo cyabiza ari kwihanagura ari mu mahomvu basenyana urakoze twagushimiye sa murakoze mwakoze mwese mwabanye natwe ku Kwizera Yesu TV nagiye Clement bagemahe mbashimire twashimiye apotre Mutabazi mwubise intambara zirimo zirimo no kuvuguruzanya abikubise hasi ivuye inyuma nta mikino ariko n'abanyamakuru nabo natwe baza tubwiwiriwemo nubwo nange ndivuze n'indi umunyamakuru nabo batunga kamera abanaza microphone abantu basenya abandi nabo ari cyo bavuzweho ngo ni imivumo iziramo no kugenda gake ariko bari abasenyana nabo koko bakwiye abakozi imana basenyana abahanzi basenyana abanyamakuru batanga urugo kugira ngo abantu bakomeze gusenyana n'imiryango yabigenderamo ndetse n'ishuti itorero n'igihugu ibihe byiza kuri mwese rero twizere ko muzongera tukagaruka tugasanga muri amahoro ibihe byiza apotre imana ikurinde watangiye kuzana umujinya ukaze cyane wifuhe ndagushimiye cyane ubutatu zawutangirireho none tuzasoza ikiganiro cy'isahemwe none uhatse wabari pirate murakoze cyane ibihe byiza bye bye